Ndashaka kumenya ukuntu Mutesi afata umugore wishyurira inzu Pastor Claude yarangiza akamudeturuna akamuha undi mugabo. Ubu yabonaga Pastor Claude ari bube ha. None se Pastor ko muri abagome. Mutesi wowe uratekereza se undi baba barapfuye iki hagati yabo kandi arabakoze Imana bapfuye ikingunyuri. Ni igiki se cyo? Pastor Claude mu by'ukuri ni umunyerari. Nubwo yagira umugore ko ni umunyerari. Kandi nta gitanga rebye nyine ibigore by'amajigija. Urumva by'ibidiaspora iyo bibonye ukuntu Pastor Mutesi yihembaga abakoboyi nta no gusa nese nta bagore bafite abagabo birirwa babwira abahungu ngo nyereka oya ibyo ngibyo none se nta bagore baca inyuma abagabo babo ntabwo ndabibona hari umuntu uzi uri Mariya wigeze ukora icyo kintu wigeze ukora icyo kintu n'ubu hari uwo naraye mbonye nyetsa ariko ako kantu ntabwo kaba kavuye mu mitwe y'abantu urya niyo wakora baby hair gute nitwayoberwa gahanga k'umukecuru rimwe bajya niko kundi bajya bavuga ngo kandi bazi ko twabyibagiwe kandi ubu muzi ngo twarabyibagiwe. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Hello guys, bakunzi ba Kigali News Channel, reka ntangire mbahe ikaze ndetse nanabashimira mwese mwamaze gukora subscribe kuri Kigali News Channel. Nanibutsa abatarayikora ko ntarirarenga, ushobora kujya muri telefone yawe ugafungura YouTube ukareba kukazogera ugakanda subscribe ugakoraho bakandaho rimwe ntago babikora kabiri cyangwa gatatu. Ntukajyeho ukora subscribe niba warayikoze rimwe wumva utuje uzajya ubasha kubona notification z'ibiganiro byiza tubagezaho. Ntabyo nakozemo nge ndashaka kumenya ukuntu Mutesi afata umugore wishyurira inzu Pastor Claude yarangiza akamudeturuna akamuha undi mugabo. Ubu yabonaga Pastor Claude ari bube ha. None se Pastor ko muri abagome. Ayo makuru yayo Eliza ntabyo wumvisha sebyo hashwe kuri imihanda nago nsobanukira byagenze gute Pastor Claude yari afite umugore umwishyura inzu y'ibihumbi ako Mutesi menya ari umwanzi w'amahoro nyamara yari afite umugore Pastor Claude yari afite umugore umwishyurira inzu y'ibihumbi 400 urumva birangije sinzi icyo yapfuye na Pastor Mutesi Pastor Mutesi afata wa mugore amuhereza indi pase y'undi mugabo. Pastor Claude ahita ajya shenyina. None se Liza umuntu w'umugabo yagira ahantu umugore mwishyurira inzu byagenze gute? Uwo mugore se yagira ahantu umugore mwishyurira inzu byagenze bite? Yabaga mu Rwanda se Bayirake se ntabwo bazi. Ntabwo mbazi. Abantu bitwa Bayirake ntabuzi. Irake nabivuze mu magambo ahinnye. Irake ni irakiza. Ntuzi irakiza. Ntago ari Imana irakiza. Oya ntago ari Imana irakiza. Ni ntuzi irakiza. None se Liza Pastor Claude ariko ni umupasiteri ni umukozi w'Imana nanone tubyibuke sibyo? Ni umukozi w'Imana wemewe n'Imana n'abantu. Nanjye ndi mu bantu bamwemera. Ibyo bintu yabijyamo by'abagwe ikindi kintu wibuke ko afite umugore sibyo? Yakoze ubukwe. We na Pastor Mutesi wowe uratekereza se undi baba barapfuye iki hagati yabo kandi arabakoze Imana bapfuye ikingunyuri. Ni igiki se cyo? Pastor Claude mu by'ukuri ni umunyerari. Nubwo yagira umugore ko ni umunyerari. Kandi nta gitangaza kiri mu kuba Pastor Claude ari umunyerari abagabo bose ni abanyerari. Noneho Pastor Mutesi nawe ni umunyerari. Ariko noneho byakubitaho ko nta n'umugabo yari afite icyo gihe irari rikaba rirerire. Ugatekereza se ko bapfuye iki? Noneho Pastor Claude hari igihe yigeze gushaka kuzana ibintu by'irari kuri Mutesi. Wari uhari? Ibintu bapfuye. Wari uhari? Nuko Mutesi ngo yakimwima. Amajije kukimwima birangira Pastor Claude bagiye mu mihanda baraserera urumva. Ubwo rero ibyo kuntu yamutwariye umugore nicyo kintu ntaza ahubwo ndashaka kumenya. Ubundi Mutesi tunakwibariza ubundi aho uri hose uzaturabure. Ikintu cyatumye wambura umugore Pastor Claude ni iki? Ese Liza abantu bapfa ikintu hagati yaba ari babiri kigera hanze byagenze bite nk'ubu ngo nimba kigera hanze byagenze bite iyo bagipfuye ari injashwete bose se
ubu se tuvuga yuko muri iyi mihanda nta muntu mfite tugirana bifu kandi nini ninde se barahari benshi kandi banazwi cyane twagiye dukorana igihe kinini wagera ahantu ushwana n'umuntu ukageraho ujya gutangariza abantu abandi bantu tutabikeneye tutari duhari aho mwahuriye n'ibiki kugira ngo ubyumve neza njye niyo yaza akabivuga ntabyo nasobanura kandi buriya abantu bazi ngo umuntu yaje iyo upfuye ikintu n'umuntu warangiza ntuze mu mihanda ngo uvuge menshi usobanura ugira ute bazi ngo ni ukwemera icyaha kandi ntabwo ariko kwemera icyaha ururimi rwoshywa n'urundi cyo ni icyambere urumva ikindi cya kabiri umuhanga wo kwambara burya yambarira ururimi rwe burya ushobora kuba wambaye neza ahandi hantu hose ariko kubera ko ururimi rwawe warwambitse ubusa rukaba rwagukoraho Eliza uwo muntu bambaye Pastor Claude yari umugore yari umukobwa yari ni umugore erega urebye ibidamu by'amajigija umugore nyamugore urebye nyine ibigore by'amajigija urumva by'ibidiaspora iyo bibonye yari umudiaspora iyo bibonye ukuntu Pastor Mutesi yihembaga abakoboyi ntaribi urumva babiboneraga hese imihanda bo ntago bayikurikira bo ntago bayireba iyo babonaga ukuntu yihemba abakoboyi ntaribi byatumaga bavuga ati natwe wamwibariza ariko badafite abagabo ushobora no gusa nese nta bagore bafite abagabo birirwa babwira abahungu ngo nyereka oya ibyo ngibyo Liza buriya ntitujya tuvuga abantu sibyo tujye tugira abantu none se nta bagore baca inyuma abagabo babo ntabwo ndabibona Liza we okay kankubaza nk'ubu ngubu we mu mutima wawe hari umuntu uzi uri Mariya wigeze ukora icyo kintu n'ubu hari uwo naraye mbonye nese biba byagenze gute kugira ngo umuntu ave mu rugo biba byagenze bite rero buriya reka nkubwire buri muntu wese agira impamvu ye cyane hari ikintu gishobora gutuma uca inyuma umugabo njyewe nshobora kuganiriza mugenzi wanjye akambwira ati shana ukuri wahemukiye ubusa njye icyo kintu ntabwo cyatuma nca inyuma umugabo wanjye urumva hari n'ikintu nshobora kwihanganira nakibwira undi muntu akambwira ati sha amaso ariko aranyishe fa nugujya kwivuza n'ikintu nshobora kwihanganira urumva nakibwira undi muntu akambwira tufite umutima ukomeye Liza ubundi abandi bajyaga bavuga ngo abagabo nibo bagira iyo ngeso sibyo yo kuba yaba afite umugore akaba yanyura ahandi hantu akabaramutsa sibyo ariko atanze umugore we abagore bo byagenze bite kugira bisanga umugore rero buriya wagiye guca inyuma inshuti yanjye kaba kabaye buriya uriya mugore nubwo wafata amabuye y'agaciro ukayamupakira mu bwonko nubwo wamukuramo umutima ukamuguranira umubiri wamwongoza Liza kandi umugore kugira ngo ajye kuva mu rugo ajye guca inyuma aba afite impamvu ikomeye uwo mugore nta nubwo impamvu ki ntabwo ari ukuvuga ngo impamvu ikomeye kubera ko afite rezo ushobora no gusanga iyo mpamvu ayifite ariko nta rezo afite ariko iyo mpamvu yatumye abasha gutinyuka kwiyamburira ubusa undi mugabo ntishobora kuzatuma burya abaho mu buzima bwe ngo yubake adakora icyo kintu ahubwo dore amahirwe abagore basigaye bagira dore ibintu ngiye bisigaye biba nkumva ni amahirwe ku bagore njye niko mbyumva niba ari ubushinyaguzi mu mbabarire gusa ngewe ku giti cyanjye niko mbyumva urumva ugasanga nk'umugore yajyaga aca inyuma umugabo we amuca inyuma umugabo ageze aho ngaho amaze kumera nk'aho amaze no kubyakira abantu aribo basigaye biyimirirwa bakirirwa bahana umugore we gusa bikabaho bimeze bityo urumva umugore bikabanza akaraburiza abantu bakabimenya ko ari umugore w'ikirara uca inyuma umugabo ibiki n'ibiki bakabimenya bigatwika nko muri iyi minsi hashira nk'iminsi akihana bikasa nk'ibyibagiranyeho gato agasa n'uwasibanganyije ibimenyetso ariko ako kantu ntabwo kaba kavuye mu mitwe y'abantu
burya niyo wakora baby hair gute nitwayoberwa gahanga k'umukecuru rimwe niko kundi bajya bavuga ngo kandi ubaze ko twabyibagiwe kandi ubu muzi ngo twarabyibagiwe Liza byarangiza Liza ejo cyangwa ejo bundi ukabona umugabo arapfuye mu by'ukuri uwo mugore ntabagize imana ariko nize ko nta muntu ushaka kuvuga uri gushaka gutunga agatoki oya ntawe ntunze agatoki Liza kankubaza akabazo k'amatsiko ariko uwo mugore niba yamucaga inyuma ahari akabikora afite ubwoba ko umugabo ari bubimenye n'iki akaba apfuye yigiriye nk'uburwayi bukamwica cyangwa impanuka umbwira yuko uwo mugore ataba yumva agize imana ahubwo ashobora kwihana hari igihe hari abagore bajya kwirimbi gushyingura abagabo babo ijisho rimwe riri kurira amarira y'ingona irindi riri kureba umugabo bazasigarana umwe mu batabaye umwe mu batabaye Liza hari ikibazo cy'amatsiko nshaka kubaza duhite dusoza sibyo urakinsubiza hari umuntu wigeze wohereza ubwambure bwawe ariko kuki ukunda kumbaza ibyo bintu oya ajya subwa mbenye kubajije uzi impamvu nuko urumva hari ukuntu nawe ushobora kuza hano sibyo ugacira abandi nyine ukabogeraho uruburimiro ukajya hano ukabaseka amajwi wayumvise n'amafoto wayabonye kuko tugiye tuyabona naje tukazajya kubona tukabona badutayemo ayawe ese reka nkubaze ubundi reka nkubaze uretse yuko wenda ntawe urumva ntawe ubundi bwabaye ahari Liza ntawe nyine reka nkubaze uretse kuba ntawe urumva ubundi bwabaye ahari njye ndi igitangaza bwoko ki Liza arahari ntawe uhari njye ndi igitangaza bwoko ki kuki amakosa abandi bakora wumva se ko njye ntayabasha kuki se ahubwo utayirinda itwaye icyo yirinze nyine nshobora kuyirinda ariko nanjye byambaho erega ikintu icyo ari cyo cyose ikintu icyo ari cyo cyose niba gishoboka kandi kikaba kiba ku bantu nawe ukaba uri umuntu cyakubaho Liza arahari dusoze tugende arahari ntawe uhari ndakwiyamye ntawe uhari ngo mwakoze kwitabira namwe mwakoze wowe nako abandi mwebwe rata mukurikiye Kigali News Channel mwakoze kwitabira ahubwo kagadi niko katakoze Liza wakoze cyane yawe hakumva ubaza uvuga wita Liza wakoze kandi ushobora kuburoga kuko agati mu buvugana ese ngira umutima mubi ko tuziranye ngira umutima mubi usanzwe ugira umutima mubi ku buryo se wavuga gutyo ushaka mvuga gute ngo Liza ushaka mvuga gute uvuga uti Liza wakoze cyane mwakoze ntamwe kare kose se ubundi wigiraga ibiki Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel.